Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, kandi mbere yuko tugana reka twishije bugufi tubanze dusenge. Mwami Imana yari cyangwa mu byo wacu dukunda, turagushimye turaguhimbaje kutubereye Imana, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uyu mwanya ubwo tugiye kwiga ijambo ryawe, turagusaba kugira ngo uduhe imitima ibasha kumva ijwi ryawe, kandi ijambo ryawe turagusaba kugira ngo rikangure imitima yacu. Uduhe umwuka wera buri ijambo ryose rivugirwa aha ngaha ribobejwe n'amavuta yo mu ijuru, kugira ngo Mwami Imana yacu ibashe gukangura intekerezo z'abantu bari mu iroro ry'ibitotsi, kugira ngo abashe kugira umwiteguro ukwiriye muri kino gihe cya none, mu izina rya Yesu. Amen. Amagambo tujye kuganiraho ni amagambo avuga ngo iherezo ry'imyaka 500 y'abaprotestanti n'itangiriro ry'umurimo wa Eliya. Iyo dusomye muri Maraki igice cya gatatu, dusoma amagambo ari ku murongo wa 23 ngo dore nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera, uwo ni uzasanganya imitima y'abana n'iyabase kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Ubundi Bibiliya yagiye ikoresha ijambo iri jambo cyangwa se izina ry'umuhanuzi Eliya mu buryo butandukanye, ku buryo muri Bibiliya tubonamo ba Eliya mu buryo butatu. Hari Eliya nyirizina wabayeho mu gihe cy'umwami Ahabu, Eliya w'Itishubi, wa wundi wabayeho mu gihe cy'umwami Ahabu ndetse n'umugore we Yezebeli akica abahanuzi babari n'abashira bagera kuri 850 bose hamwe. Uwo ni Eliya wabayeho kandi yakoze mu mbaraga ikomeye, ariko Imana yari yasezeranye ko hari n'undi uzaza mu mbaraga n'umwuka nk'ibya Eliya. Uwo ngo yari Yohana Umubatiza, nk'uko tubisoma muri Matayo Yesu ubwe yabyivugiye muri Matayo igice cya 11, aho Yesu yavuze ngo umurongo wa 11 ngo ndababwira ukuri yuko mu babyawe n'abagore hatigeze abaho umuntu uruta Yohana Umubatiza, ariko umuto mu bwami bwo mu ijuru aramuruta. Uhereye igihe cya Yohana Umubatiza ukageza none, ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa intwari zivugisha nk'imbaraga, kuko abahanuzi bose n'amategeko byanuye kugeza igihe cya Yohana, kandi niba mushaka kubyemera 14 kandi niba mushaka kubyemera niwe Eliya wahanuwe kwazaza. Ufite amatwi yumva niyumve. Yohana Umubatiza nawe yaje mu mbaraga no mu mwuka nk'ibya Eliya. Nyamara dusomye ahangaha andi magambo avuga ngo dore nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Mbese uyu nguyu aba ari Yohana Umubatiza uvugwa? Hoya, ntabwo ari we, kuko bavuze ngo azaza umunsi ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Uyu ntabwo igihe Yohana yavukaga ntabwo aragiye kuza umunsi ukomeye uteye ubwoba, ahubwo aragiye kuza umunsi w'ibyishimo ku batuye isi. Haragiye kuza kuvuka kwa Yesu, kandi ubwo yazaga amarayika baraje muri Luka igice cya 2:14 bararirimba ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Cyari igihe cyo kunezerwa igihe ijuru ryari risabanye n'isi, igihe amarayika bazaga nabo bakaririmba, nubwo bitamenywe na benshi ahubwo byamenywe n'abanyabwenge n'abashumba gusa. Yohana ngo iki gihe yaziyemo,
Eliya uyu nguye uvuga rero hano muri Malaki gice cya gatatu murongo wa 23 we ngo dore nzabaza umanuzi Eliya agomba kuza ryari umunsi wo witeka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera numunsi uteye ubwoba numunsi witeka ukomeye ntaga rije cyo kuvuga kwa Yesu ahubwo ni mu gihe cyo kugarwa kwa Yesu uwo ni uzasanganya imitima y'abana niya base kugira ngo ntazaza kuri muzisi umuvumo Eliya uvugwa ngaha nubuhi Eliya uvugwa ngaha na abantu b'Imana mu minsi imperuka ntabwo ari umuntu umwe nkuko mwajya bitekereza ahubwo ubwoko bw'Imana bwo minsi imperuka bugomba kwambikwa imbaraga n'umwuka nk'ibyari biri muri Eliya bugomba kwambikwa imbaraga n'umwuka nk'ibyakoraga muri Yohana umubatiza abangaba nibo bavuzwe mu byahishuwe ngo ni 144 n'abantu bigaragara yuko babana n'Imana kandi bakambikwa imbaraga y'Imana yo gusoza umurimo niwe bakora mu gihe cy'isaha saa 11 bavuze muri Matayo cya 20 bavuzwe ahantu henshi hatandukanye mu byanditswe byera Mu byashyo 14 uhere ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa gatanu bavuga ibyabo bavuga ngo bahagaze ku musozi Siyoni ngo bafite izina rya data twese n'iry'umwana we mu ruhanga rwabo ngo abo ngabo ni ngo n'abantu ngo bakurikira umwana w'intama wajya hose ni umuganura ku mana n'abantu ngo batabonekwa ngo n'inengero yose nk'isoma ariko ndivuge ndisoma ibyashyo 14 umurongo ereka nsome ku murongo wa 4 n'uwa 5 ngo abo nibo batandujwe n'abagore kuko ari abari nta bwingisho z'ubuyobozi uri mu matora atandukanye zigeze zibanduza abagore afushanya amatora atandukanye abo nibo bakurikira umwana w'intama wajya hose bagendana n'Imana intambwe ku ntambwe ijambo ku ijambo bakurikira umwana w'intama wajya hose bacunguriwe mu bantu kugira ngo bamuganura ku mana no kumwana intama mukanwa kawo ntabonetse ibinyoma kuko ari abaziranenge n'abantu banesha icyaha n'igisa nacyo n'abantu banesha icyaha n'igisa nacyo ngo bacunguriwe mu bantu n'abantu ntabwo bazanesha icyaha n'igisa nacyo ari uko bageze mu ijuru aho bacungurwa bakiri mu bantu ngo umuganura ku mana abangaba nibo bavuzwe imbaraga yabo yavuzwe none mu byashyo gice cya 18 ngo hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye isi murikirwa n'ubwiza bwe ntabwo uyu nguyu uvugwa ari marayika uzahagarara mu kirere ngo maze afite itoroshi imeze nka projecteur ngo amurike ku isi ahubwo ni abantu b'Imana bahabwa imbaraga y'Imana ntabwo Imana ari ikora umurimo ntabwo marayika ari bo bahawe gukora umurimo mu isi ahubwo Imana yashimye gukorana n'abana b'abantu ngo afite ubutware bukomeye bahabwa imbaraga y'Imana mu buryo bw'indenga kamere ngo isimurikirwa n'ubwiza bwe iyo dusomye mu gitabo cy'intambara ikomeye page 332 haranditse ngo mbere y'uko urubanza ruheruka rw'Imana rucirwa isi mu bwoko bw'Imana hazabamo ububyutse bwo kubaha Imana k'umwimerere kutigeze kubaho uhere mu bihe by'intumwa umwuka w'Imana n'imbaraga zayo bizasukwa ku bantu bayo icyo gihe abantu benshi bazasohoka muri aya matorero aho urukundo rw'iby'isi rwasimbuye gukunda Imana n'ijambo ryayo abantu benshi babwiza batumwe n'abizera bazemerana ibyishimo ko kuri gukomeye Imana yatumye kwamazwa muri iki gihe kugira ngo gutegura abantu kugaruka ku mwami wacu ngiyi imbaraga igomba kuboneka mu isi imperuka iboneka mu bwoko bw'Imana niyo ivugwa ahangaha ivugwa ngo hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye isi murikirwa n'ubwiza bwe ntabwo ari ubwiza bumurikira n'ubwe ntabwo ari itara ahubwo n'ubwiza bwo mu ngeso n'abantu babana n'Imana kugeza ubwiza bwa Kristo burabagirana mu mico yabo nzabohereza umuhanuzi Eliya bavuzweho nanone muri Yoweli tubonye mu byashyo igice cya 14 umurongo wa mbere yuko ngo bahagaze ku musozi Siyoni muri Yoweli nawe Yoweli nawe yabavuzeho Yoweli igice cya 2
Yoweri igice cya kabiri uhereye ku murongo wa mbere hari amagambo avuga kuri aba bantu bagomba gukora mu mbaraga no mu mwuka nk'ibya Eliya. Umurongo wa mbere nimuvugiriza impanda i Siyoni, babandi ngo bahagaze ku musozi Siyoni, muvugiriza impanda i Siyoni, muvugiriza induru ku musozi wanjye wera. Induru hano iyo usomye mu ndimi z'amahanga umwe mu cyongereza akoresha ijambo aramu ni nk'impuruza. Ni abantu bahuririza abantu kwitegura ibigiye kuba mu isi. Muvugiriza induru ku musozi wanjye wera, abatuye mu gihugu bose bahinda umushyitsi kuko umunsi w'Uwiteka uje. Wibuke nahandi twasomye muri Malaki ngo nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi ukomeye w'Uwiteka utaraza. Muvugiriza impanda i Siyoni, muvugiriza induru ku musozi wanjye wera, abatuye mu gihugu bose bahinda umushyitsi kuko umunsi w'Uwiteka uje ugeze hafi. Umunsi w'umwijima w'icuraburindi, umunsi w'icu bya rukokoma. Umva amagambo ngo uko umuseke utambikira mu mpinga z'umusozi ni ko ubwoko bukomeye kandi bufite imbaraga bwadutse. Ngo hanyuma mbona malayika wundi ukomeye amanuka ava mu ijuru, ngo ni ko ubwoko bukomeye bwadutse kandi ngo ni ubwoko bufite imbaraga. Iri jambo ngo bufite imbaraga rivuga iki? Ibyakozwe n'igice cya mbere umurongo wa karindwi n'uwa munani, Yesu yabwiye abigishwa be ngo icyakora muzabwa imbaraga umwuka wera nagenze gute, umwuka wera nabamanukira. Ngo uko umuseke utambikira mu mpinga z'imisozi ngo ni ko ubwoko bukomeye kandi ufite imbaraga bwadutse. Ntabwo igeze kuboneka bumeze nkabwo kandi hanyuma yabwo ntabwo uzaboneka ndetse no kugeza mu bihe byinshi bizakurikiraho. Ntabwo igeze kuboneka bumeze nkabwo ni ukuvuga iki? Ni abantu bagomba kwambara imbaraga y'Imana y'umwuka wera mu buryo bw'indengakamere ndetse kurenza ibyabaye kuri ba Pawulo na ba Petero, ndetse kurenza ibyabaye kuri ba Martin Luther, ndetse kurenza ibyabaye kuri ba Yesaya. Bagomba guhabwa imbaraga ikomeye mu gihe gisoza amateka y'isi. Satani yongeranye imbaraga ze nyinshi kugira ngo ayobye n'intore niba bishoboka. Kubw'ibyo rero abantu b'Imana bo mu isi y'imperuka nabo bagomba kwambara imbaraga nyinshi z'Uwiteka kugira ngo babashe kumunesha. Ngo ntabwo igeze kuboneka bumeze nkabwo ndetse kuri murongo akavuga ngo kandi hanyuma yabwo ntabwo uzaboneka ndetse no kugeza mu bihe byinshi bizakurikiraho. Nta bandi bantu bazahabwa imbaraga mu gihe kizakurikiraho. Kubera iki? Kubera yuko ni igihe cy'imperuka, nta bandi bahamagarwa nyuma yabo. Yesu agomba guhita agaruka. Mbese abantu bavuzwe muri Malaki aho twasomye ngo dore nzaboherereza umuhanuzi, reka tubasubire mu bumve ngo dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya umunsi ukomeye w'Uwiteka kandi uteye ubwoba utaragera. Abantu bazaza ryari? Iyi mbaraga igomba gukora mu bwoko bw'Imana igomba gukora muri ubwoko bw'Imana ryari? Ngo uyu muhanuzi niwe uzasanganya imitima y'abana n'iyabase. Iri jambo ndarikunda, rirakomeye, rigaragaza imigabane ibiri igomba kuboneka mu bwoko bw'Imana muri ino minsi y'imperuka. Ngo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iyabandi n'iyabase. Ubundi abatuye mu isi bose bakomoka kuri babiri. Hari abo Yesu yavuze muri Yohani igice cya 8 umurongo wa 44 ngo mukomoka kuri so Satani. Hari abakomoka kuri Satani. Kandi twese iyo ugiye kureba neza ijambo ry'Imana ritugaragaza ko buri muntu wese uvukira mu isi avukira mu butware bwa Satani. Avuka iri jambo ryamuvugwa ngo dukomoka kuri data Satani, mukomoka kuri so Satani. Ariko iyo umuntu ahindukira umwami Imana avukira mu bwami bwe, avukira mu ngoma nshya. Nicyo gituma muri Yohani igice cya 12 handitse ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana, babyarwa n'Imana bakaba bayo. Noneho kubw'ibyo mu isi hariho abakomoka kuri Satani kandi hariho n'abakomoka ku Mana, harimo bene Imana. Rero ubutumwa abantu babwiriza ngo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iyabase,
bishatse kuvuga iki no ubutumwa ufite imbaraga ituma abantu bari mu ruhande rw'Imana ababyawe n'Imana bakabana nayo baragenda bakaba nkisanga n'ingoyi baragenda bakaba nk'agati gakubiranye n'Imana ku buryo amaraso yabo n'amaraso ya Kristo agenda akabamwe bakaba nk'Imana mu mico no mu mitekerereze no mu migenzereze bakaba nk'isanga n'ingoyi n'Imana ngo ni uzasanga imitima y'abana ndi yabase abari mu ruhande rwa Satani nabo oya bakomba kugenda imico ya Satani yabo ikagenda ikabagaragarira ngo azasanga imitima y'abana ndi yabase imico ya Satani igomba kubagaragariramo ku buryo nta kwiyorobeka kubamo nta kwiyoberanya abantu bagiye biyoberanya kenshi bakiyorobeka bakiyambika umwambaro w'idini ariko mu byukuri ari abakozi ba Satani ibyo bigomba kurangira ibyo bigomba kurangira bigomba kurangira ku buryo umuntu yarasanzwe ari umubwiriza ari umuririmbyi ari umukuru w'itorero ari umudiyakoni cyangwa umudiyakoni kazi ariko ari umuhehesi mutima yatemeye Kristo bigomba kurangira akaba umusambanyi ku karubanda uwagiraga umujinya ariko akajya agerageza kuhishahisha mu mwambaro w'idini bigomba kurangira akabisanga n'ingwe na Satani kugeza ubwo azahinduka umwicanyi ku karubanda tute bavandimwe iri jambo rirakomeye ngo uyu muhanuzi naza ubutumwa bwo mu isi imperuka bufite imbaraga ikomeye isanganya imitima y'abana n'iyabase ariko ikibazo mbese uyu muhanuzi Eliya ijambo ry'Imana tuvuga ngo dore nzabohereza umuhanuzi Eliya mbese azoherezwa ryari mbese bibiri shobora kutwereka igihe azazira kugira ngo tubimenye reka turebere kuri Eliya wa mbere Eliya w'Itishubi wabayeho mu gihe cya Ahabu na Eliya ni ryari yagaragaye mu gitabo cya mbere cy'abami turebere mu gitabo cya mbere cy'abami igice cya 17 niho tubanza kubona bwa mbere na mbere uyu muntu w'Imana uyu muhanuzi w'Uwiteka Eliya agaragara haranditse ngo bukeye Eliya w'Itishubi umwe mu basuke b'i Galeyadi asanga Ahabu arambwira ati ndahiye Uwiteka Imana ya Isirayeli ihoraho iyo nkorera iteka yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi myaka keretse aho nzabitegekera aha niho Ahabu agaragara bwa mbere muri Bibiliya a Eliya niho agaragara bwa mbere muri Bibiliya dukeneye kumenya iki gihe Eliya yagaragaye cyari kiye gihe kugira ngo tukimenye reka dusome imirongo mike ibanziriza kino gice cya 17 kadusome mu gice cya 16 ku murongo wa 29 mu mwaka wa 38 asumwami w'Abayuda ari ku ngoma Ahabu mwene Omuri yimye muri Isirayeli amara imyaka 22 ari ku ngoma ya Isirayeli atuye i Samariya ariko Ahabu mwene Omuri akora ibyangwa n'Uwiteka kurusha abamubanjirije bose nuko bimubereye bito kugendera mu byaha bya Yerobowamu mwene Nebati ariyongeranya arongora Yezebeli umukobwa wa Etibali umwami w'Abasidoni aragenda akorera Bali arayiramya aya magambo arakomeye Ahabu ngo yari ku ngoma ya Isirayeli ngo nuko akora ibyaha byinshi ndetse ngo ibyaha bya Yerobowamu ngo abona ntabwo bihagije Yerobowamu yazanye ibyaha byo gusenga ibigirwamana yagiye ashinga ikigirwamana kimwe i Dani icyenda gishinga i Beteli abwira Abisirayeli ngo mwabisirayeli ngize imana zanyu zabakuye muri Egiputa yoshya Abisirayeli gusenga ibigirwamana ariko Ahabu we ngo abonye ngo nuko bimubereye bito kugenda mu byaha bya Yerobowamu mwene Nebati ariyongeranya arongora Yezebeli umukobwa wa Etibali Eliya yaje mu gihe ibyaha byiyongereye bibaye byinshi ndetse biriho ukwihuza kw'abatakagombye kwihuza abise bari bahawe itegeko rivuga ngo ntimukarongora abanyamahanga kazi ntimugashyingiranwe nabo nuko Eliya Ahabu aragenda arongora Yezebeli ngo umusidoni yari umukobwa w'Itibari umwami w'Abasidoni Eliya rero ni muri kino gihe yabonetse
Eliya yagaragaye mu gihe hariho uko abisi bajya gushyingiranwa n'abanyamahanga. Bishatse kuvuga iki? Ne Eliya wa gatatu era umunsi imperuka. Wa wundi tumaze kubona ugomba kuba Imana yavuze ngo dore nzawereza umwanuzi Eliya. Igihe cye cyo kuboneka mu isi, igihe agomba gutangirira umurimo, ni igihe ubwoko bw'Imana bwo mu isi imperuka bushyingiranwa n'abanyamahanga, bwifatanya n'abanyamahanga. Oya, si ugushyingiranwa kw'ibigaragara gusa, ahubwo bagenda bagahuza kugira ngo bagirane amasezerano n'abanyamahanga. Ubundi mu byanditswe byera, iyo dusomye Yezebeli, Yezebeli dukwiye kumenya uwasobanura uwo ari we. Yezebeli, kugira ngo tumumenye, reka dusome ibyahishuwe igice cya kabiri. Ibyahishuwe igice cya kabiri, batubwira ibya Yezebeli. Umurongo wa 20. Ngo nyamara nzita icyo nkugaya, kuko ukundira urya mugore Yezebeli wita umuhanuzikazi, akigisha imbata zanjye, akaziyobya kugira ngo zisambane kandi zirye intonorano. Ndagira ngo hano tubumve neza. Ngo icyakora mfite icyo nkugaya, kuko ukundira urya mugore Yezebeli wita umuhanuzikazi, akigisha imbata zanjye, akaziyobya kugira ngo zisambane kandi zirye intonorano. Yezebeli afite ibintu bibiri, arifatanya n'intore z'Imana akazigisha ibyaha bibiri, kimwe ni ugusambana, ikindi ni ukurya intonorano. Uku gusambana ni uguki? Ndetse wumve mu byahishuwe 18 hamwe twabonye ibya Eliya wa kabiri, ngo nuko hanyuma ibyo mbona marayika wundi umurongo wa mbere, hanyuma ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe, arangura ijwi rirenga ati, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Kubera iki? Kuko amahanga yose yanyoye inzoga ari zorwa ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu, kandi abami bo mu isi bose basambanaga nawo, abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo. Uyu mugore ngo niwe Babuloni, ngo iraguye Babuloni, ngo kuko amahanga yose yanyoye inzoga zirwa ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu bw'uwo mugore. None ngo Yezebeli yigisha aba bantu ngo imbata z'Imana akazigisha akaziyobya ngo zisambane. Ubu busambanyi uvugwa ahangaha ntabwo ari ubusambanyi bw'ibigaragara, ahubwo bavuga ngo arazigisha aziyobya. Ni inyigisho z'ubuyobe zihabanye n'ijambo ry'Imana. Dukwiye gusesengura ijambo ry'Imana tukareba uyu Yezebeli ninde, aha bajya kwifatanya nawe bigatuma Eliya ahaguruka. Uyu Yezebeli wigisha abantu abayobya, wigisha inyigisho zinyuranye na Bibiliya, ninde Yezebeli uyu nguyu bavuze ngo ni Babuloni? Katureba mu byahishuwe 17. Ibyahishuwe 17 umurongo wa 3, anjyana mu butayu ndi mu mwuka, mbona umugore yicaye ku nyamaswa yuzuye amazina yo gutuka Imana kandi ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'umuhemba, yari arimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imarigarita, mu ntoki ze afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe, mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditswe ngo Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi. Eliya agomba kugaragara mu gihe uyu nyina w'amaraya agaragara ayobya abatuye mu isi. Ngo ni nyina w'amaraya, ninde mu isi uvuga ko ari nyina w'amadini yo mu isi? Nta wundi uzabona mu isi wemeza ko amadini ari we nyina w'amadini, keretse Kiliziya Gatolika y'i Roma. Kandi koko amadini ya giprotestani yose yavutse ayikomokaho. Mu kinyejana cya 13, cya 14, cya 15, cya 16, muri iyo myaka abantu bamwe bagiye biga ibyanditswe byera, bari abapadiri benshi muri bo, abitwaga ba John Wycliffe, abitwaga ba John Wesley, abitwaga ba Martin Luther n'abandi nk'abo ngabo, bari abapadiri benshi muri bo, ba Huse, John Huse,
n'abandi n'abajoramu bagiye bareba mu byanditswe byera bakasanga itoro bari barimwo ryarazanye inyigisho zidahuza n'ibyanditswe byera zirimo kubatiza ku gahanga bitaboneka mu byanditswe byera zirimo kwitabaza abo bita abatagatifu abapfuye zirimo gukora kwidapfa ibyo byose ntabwo biboneka mu byanditswe byera noneho bibatera guhaguruka barabirwanya noneho iri jambo kandi ngo abaprotestani biswe abaprotestani kubera iki abaprotestani ngo ni abahakana inyigisho z'i Roma abaprotestani aya madini yabo yavutse akomoka kuri kiza gatulika y'i Roma ngo niyo nyina wamara kandi nyirabizira byo mu isi iyi niyo Yezebeli ashushanya iri torero ashushanya iri dini ryigisha abantu inyigisho zinyonyezije na bibiliya nko kubatiza impinja Yesu yaravuze ngo uwizera akabatizwa azakizwa ese uruhinja rurizera binyuranye na bibiliya ugasanga umuntu bamubatije ari uruhinja rwose agakurira muri ibyo ngibyo ngo mfite icyo nkugaya nuko wemerera urya mugore Yezebeli akigisha imbata zanjye aziyobya ngo zisambane kandi zirye imbonorano Yezebeli uyu nguyu ashushanya kiza gatulika y'i Roma hano baravuze ngo njyana mu butandi mu mwuka mbona umugore yicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana aya mazina yo gutuka Imana ni ayahe ni amazina aho umuntu agenda akitubwe ngo ni nyir'ubutungane kugeza uhantu bita umuntu ngo ni Monseigneur umucunguzi wanjye umukiza wanjye ntabwo dufite umucunguzi umwe ni Kristo Yesu nyir'ubutungane ni umwe ni Yesu Kristo ni Imana ariko ngo ni amazina yo gutuka Imana ngo mfite icyo nkugaya nuko wemerera urya muhana Yezebeli urya mu wita umuhanuzi kazi akigisha imbata zanjye aziyobya kugira ngo zisambane uku gusambana ni ukurya intonorano kandi ngo gusambana n'inyisho z'ubuyobe zinyuranye n'ibyanditswe byera kandi ngo zirya intonorano izi ntonorano ubundi iyo ugiye kureba ikintu abagorozi benshi bagiye bazira baziraga kwanga izi nyigisho zinyuranyije na bibiliya icya kabiri baziraga gikomeye ni uko bangaga kurya ukaristiya izi ntonorano ni ukaristiya aho bahamya nigeze nsoma igitabo kimwe kirambabaza ni igitabo cyanditswe n'uwo bita mutagatifu Alphonse de Ligori cyitwa Dignity and Duties of a Priest nko kuvuga ngo igitinyiro n'inshingano z'umupadiri banditse kuri page 32 ngo mbega ngo umumaro uri mu biganza bya Bikira Mariya Wera ngo mbega umumaro uri mu biganza by'umupadiri by'umusaseridoti ngo mu biganza by'umwe harimo ngo umumaro ngo ukomeye ngo uhwanye n'uwa Bikira Mariya Wera ngo kuko mu biganza bye ngo yavuze ijambo ngo hoc est maimun ngo icyo gihe ngo mu biganza bye ngo umutsima yarafite ngo uhita uhinduka umubiri nyirizina wa Kristo ngo aremera mu biganza bye Yesu Kristo ngo kubwibyo ngo afite ububasha bwo kurema Yesu ngo kubwibyo ngo abapadiri ngo n'abaremyi ba rurema ibyo ni ugutuka Imana n'amazina yo gutuka Imana ibyo rero abagorozi n'abaprotestani barabyangaga bakavuga bati oya nta bubasha afite bwo kurema Imana noneho bakabica ngo ashuka imbata zanjye ngo aziyobye zirya intonorano mu gihe nkero nk'iki ngiki Ahabu umwami w'ubwoko bwa Isirayeli yihuza na Yezebeli mu gihe ubwoko bw'Imana bwihuza na Roma nicyo gihe Yezebeli agomba kugaragaramo Yezebeli avuga itoro kiza gatulika ry'i Roma ahandi ubuze kubibona wenda kugira ngo twongere dutange ikindi gihamya cyo muri bibiliya reka dusome mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cyawo cya cyenda turasoma ku murongo cya kabiri cy'abami igice cya cyenda umurongo wa 22 ngo nuko Yehoramu abonye Yehu aramubaza ati ni amahoro Yehu we aramubaza ati ni amahoro ki ubusambanyi n'uburozi bwa nyoko Yezebeli butagira akagero bikiri aho ngaho
Yezebeli arega ubusambanyi. Na wa wundi wo mbyayishuye twabonye ko arega ubusambanyi. Ariko si ubusambanyi bwigaragara ahubwo ni inyigisho z'ubuyobe. Umurongo wa 30. Cyakabiri cya minsi cyakenda umurongo wa 30. Yehu ageze Yezebeli. Yezebeli arabyumva maze yisiga irangi mu maso asokoza umusatsi ahera ko arungurukira mu idirishya. Twasomye mu byashyo 17 ngo niwe nyina w'ibizira byose. Ibizira munani wagenda akisiga inzara ugasanga nk'iz'ibisinga bikomoka i Roma. Ibyo gusuka imisatsi bikomoka i Roma. Ariko si icyo nshaka gutindaho ahubwo iri jambo ngo arungurukira mu idirishya. Iri jambo ngo arungurukira mu idirishya riratangaje. Ubundi karakamenyero ka Yezebeli. Inzu bari bafite Ahabu na Yezebeli yari inzu yubatse mu buryo bwa etaje, noneho agahagara hejuru akarungurukira mu idirishya akavugana n'abari hasi ku kibuga ku karubanda bavuganiraga mu idirishya. Biratangaje umunsi wa none ko ikintu cyo gukorera mu idirishya kigaragarira uyu munsi wa none. Abajya mu ntebe ya penetensiya, padiri ari mu cyumba, undi ari hino mu kindi cyumba, hagati ari mu idirishya niho bavuganira. Iyo ugiye kureba ukareba kuri Kiliziya Mutagatifu Petero i Roma i Vatikani, papa avugana n'abantu bari hasi mu kibuga avugana nabo mu idirishya, cyangwa se umuvugizi wa papa ahagara mu idirishya hejuru akavugana nabo. Ntabwo ibi byapfuye guhurirana gusa, oya, ahubwo usanga yuko Imana yarabirinze kugira ngo abantu bazabashe kugenzura bimenyereye Yezebeli uvuga munsi y'imperuka n'ubuhe. Nuko ngo aha abonye ko bidahagije ariyongeranya arongora Yezebeli, ariyongeranya arongora Yezebeli umukobwa wa Etibar umwami wa Sidoni. Aragenda akorera Bali arayiramya, yubakira Bali cyotero mu nzu ya Bali yari yubatse Samaria, kandi yiremera Ashera, ndetse habwo arusha abandi bami babisire bamubanjirije bose kurakaza Uwiteka Imana ya Isirayeli. Eliya agaragara mu gihe ubwoko bw'Imana butangiye gusenga ibigirwamana. Eliya agaragara mu gihe ubwoko bw'Imana butangiye kurakaza Uwiteka kurenza ibindi bihe byigeze kubaho. Nuko ngo ku ngoma ya Ahabu Hiyeli w'i Beteli yubaka i Yeriko. Igihe yubakaga urufatiro apfusha umwana we w'imfura witwaga Abiramu, ashinze ibikingi by'amarembo apfusha umuherezi we witwaga Segubu, nk'uko Uwiteka yari yavuze abivugiye mu kanwa ka Yosuwa mwene Nuni. Aya magambo arakomeye. Hari icyo Yosuwa yavuze ubwo Abisirayeli bavuye mu Egiputa, nyuma yo kuzenguruka imyaka 40 mu butayu, ahantu hambere babanje gutera ni Yeriko. Maze Imana ikora ku buryo bukomeye, harimbuka mu buryo bukomeye, ku buryo bitabasha kwibagirana. Iteka umuntu avuze Yeriko yibuka kuriduka kw'inkike zaho, harimbutse mu buryo bukomeye. Kandi none usomye muri Yosuwa igice cya 6, hamaze kuriduka, Imana ikora ikindi kintu gikomeye, ibwira Yosuwa, ibinyujije muri Yosuwa ihavuma umuvumo ukomeye. Yosuwa 6:26, icyo gihe Yosuwa arabihanangiriza aragira ati, umuntu uzahaguruka akajya kubaka uyu mudugudu w'i Yeriko avumwe imbere y'Uwiteka, igihe azubaka urufatiro rwaho apfushe imfura ye, igihe azatera inzugi z'amarembo azapfushe umuhererezi we. Mbese ni ukubera iki Imana yitaye kuri Yeriko cyane kugeza ubwo ituma hasigara ikimenyetso kimeze gutya cy'umuvumo, kugeza ubwo kandi koko uyu muvumo wasohoye ubwo Hiyeli w'i Beteli yajyaga kubaka agapfusha umwana w'imfura yubatse urufatiro, kandi yakubaka amarembo agapfusha umuhererezi we? Niki? Kugira ngo tubyumve reka dusesengure neza. Ubundi anga Yeriko basengaga ikigirwamana cyitwa Shera, noneho ngo bagisengaga mu buryo bukomeye. Iyo usomye mu gitabo cy'abahanuzi n'abami, page 120, baranditse ngo
mu gihe cy'abakurambere icyo cyacuruzi rwa Yorodani cyari kinese hose kandi cyari kimeze nk'ingo bya Edeni. Muri icyo kibaya cyiza niho Loti yahisemo gutura ubwo yashingaga ihema rye ahateganye n'i Sodomu. Igihe imijyi muri icyo kibaya yarimburwaga, akarere kagikikije kaje guhindurwa ikidaturwa kandi kuvugwa haza kuba umugabane umwe mu butayu bwa Yudeya. Igice kimwe cy'icyo kibaya cyaje gusigara kimwe amasoko n'utugezi dutuma haba ibinyabuzima kugira ngo binezeze umuntu. Muri iki kibaya cyari gikungahaye kirimo imirima y'ibinyampeke n'amashyamba y'ibiti by'ingazi binini n'ibindi biti binini byera imbuto. Niho ingabo za Isirayeli zari zabambye amahema yazo nyuma yo kwambuka Yorodani, kandi niho zari zaraganuriye bwa mbere ku mbuto zera mu gihugu cy'isezerano. Imbere yabo hari hahagaze inkike z'i Yeriko. Yeriko bagiye gusobanura Yeriko icyo ari cyo, impamvu yatumye ariyo Imana ishaka ko baheraho barimbura ni iyihe. Yeriko yari igihome gikomeye cy'abapagani, kandi akaba ariho hari ihuriro ryasengerwagamo ikigirwamana Ashiteroti, nacyo kirwaga Ashera n'ubundi. Niho hari ihuriro rikomeye ngo ryasengerwagamo ikigirwamana Ashitoreti. Mu gusenga iki kigirwamana hakorwaga imihango mibi cyane kandi y'urukoza soni irenze indi yakorwaga yose mu Banyakanani. Ni ukuvuga iki? Mu moko arindwi yose yagombaga kurimburwa mu Banyakanani. Harimo Abanyakanani, harimo Abahivi, harimo Abayebusi, mbese Abamoni, Abamowabu, abo bose bagombaga kurimburwa n'Abafilisitiya. Ariko ngo muri abo ngabo ngo ahakorerwaga imihango mibi y'urukoza soni irenze iyindi ni muri Yeriko. Icyo gituma hagombaga kuba ariho haherwaho hakaba kabarore ngo mu gusenga iki kigirwamana hakorwaga imihango mibi cyane kandi y'urukoza soni irenze indi yose yakorwaga mu Banyakanani. Bidatinze inkike za Yeriko zaje gusengwa kandi abari bayituye baricwa, ndetse igihe yasenyukaga hatanzwe itangazo rikomeye cyane Abisirayeli bose baryumva ryavugaga riti, ryagiraga riti, umuntu uzahaguruka akajya kubaka uyu mudugudu Yeriko avumwe imbere y'Uwiteka, igihe azubaka urufatiro rwaho azapfusha imfura ye, n'igihe azahaterera inzugi z'amarembo azapfusha umuhererezi. Ikintu gitangaje, hashize imyaka 500, ndasomye ngo hashize imyaka 500, iryo jambo urizirikane, hashize imyaka 500 aho hantu hakomeje kuba amatongo kuko hari haravumwe n'Imana, ndetse amasoko yaho yatembaga muri icyo gice cy'icyo kibaya yagezweho n'ingaruka z'uwo muvumo. Nyamara mu gihe cy'ubuhakanyi bw'umwami Ahabu, ubwo binyuze mu mbaraga za Yezebeli gusenga Ashitoreti byongeye kubyutswa. Tekura aya magambo, mu gihe cy'umwami Ahabu, mu gihe cy'ubuhakanyi bw'umwami Ahabu, ubwo binyuze mu mbaraga za Yezebeli gusenga Ashitoreti byongeye kubyutswa. Twasomye ku murongo hano mu cya mbere cy'abami, twasomye ku murongo wa 33 ngo kandi yiremera Ashera ngo ndetse Ahabu ngo arusha abandi bami bamubanjirije bose kurakaza Uwiteka Imana ya Isirayeli. Yiremera Ashera, gusenga Ashera, gusenga Ashitoreti byongera kubyutswa ku ngoma ye ngo binyuze mu mbaraga za Yezebeli. Kandi nyuma y'igihe mu bakanyi bw'umwami Ahabu binyuze mu mbaraga za Yezebeli gusenga Ashitoreti byongeye kubyutswa, Yeriko wa murwa wasengerwagamo Ashitoreti kera waje gusanwa. Ariko umwubatsi w'uwo murwa byamutwaye ikiguzi giteye ubwoba. Uwitwa Hiyeli w'i Beteli yubaka Yeriko. Igihe yubakaga urufatiro apfusha umwana we w'imfura witwaga Biramu. Ashinze ibikingi by'amarembo apfusha umuherezi witwaga Segubu, nk'uko Uwiteka yari yaravuze abivugiye mu kanwa ka Yosuwa mwene Nuni. Ibintu biratangaje.
ibintu biratangaje kandi reka mbabwire inshuti zanjye buriya bibiliya iravuga ngo ibyariho nibyo bizongera kubaho mubwirize igice cya mbere 9 ngo ibyariho nibyo bizongera kubaho amateka yisubiramo amateka agomba kwisubiramo naya ubwami se baravuye mu Egiputa Yosua bamaze kuritagura Yeriko yavumye Yeriko arangije ngo uzongera kubaka zavumwe maze aragenda haca imyaka 500 nkuko tubisomye muri kino gitabo hashize imyaka 500 habone kufatanye bw'abantu batatu kugira ngo Yeriko yongeye yubakwe Ahabu Yezebeli ndetse na Hiyeri w'Ibeteri Ahabu mu byukuri ubusanzwe yari umwami ahagarariye leta zo mu isi Yezebeli twamusobanukiwe ni Roma ariko kandi ngo haza na Hiyeri Ahabu yifatanyije na Yezebeli ariko aboneka n'ufatanye bwa gatatu ari we Hiyeri w'Ibeteri Wende Beteri ni ijambo risobanurwa ngo inzu y'Imana cyangwa samarembo y'ijuru noneho uyu Hiyeri ngo no w'Ibeteri no mu marembo y'ijuru no mu nzu y'Imana ariko arakora ibyabuzanyijwe Imana yabuzanyije kongera kubaka Yeriko ariko arongera yubatse kubw'ibyo n'umuhanuzi w'inyoma adusome mu byahishuwe ibyahishuwe igice cya 16 duhere ku murongo wa 13 hari amagambo avuga ngo nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka itatu mibi isa n'ibikeri ni bitatu hari nyamaswa hari kiyoka hari n'umuhanuzi w'ibinyoma Ubundi kiyoka mu byanditswe byera kigira ubusobanuro bubiri. Ubwa mbere tubona mu byashuye igice 12 ku murongo wa 9 ngo cya kiyoka kinini kiracibwa aricyo yanzoka kera yitwa umwanzi na Satani aricyo kiyobya abari mu isi bose. Kiyoka gishushanya Satani ubwo ni ubusobanuro bwa mbere. Ariko hari n'ubundi busobanuro bwa kabiri kiyoka gishushanya hari ikindi gishushanya. Tukiri mu kino gice cya 12 umurongo wa 4 umurizo wacu kura kimwe cya 3 cy'inyenyeri zo mu ijuru uzijugunyura mu isi icyo kiyoka kurikira aya magambo icyo kiyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukwaga kugira ngo namara kubyara gihere ko kirye umwana we kimutsotsobe abyara umwana w'umuhungu uzaragiza amahanga ngo niyicyuma umwana warasanzwe ajyanwa ku mana no ku ntebe yayo uyu mwana uvugwa nkaninde uzaragiza amahanga ngo niyicyuma wasaba akajyarwa mu ijuru ku ntebe y'Imana kicya mu byo bwa data twese adusabira ni Yesu Kristo ariko ikibazo ni iki ngiki ngo icyo akajyagarira imbere y'umugore iruhande rwe kugira ngo nabyara uyu mwana kimurye kimutsotsobe ninde washatse kwica Yesu akivuka ni Herode bityo icyo kangakirashushanya Herode Icyoka bwa mbere cyashushanya Satani ariko mu busobanuro bwa kabiri icyoka gishushanya ubwami cyangwa se umwami cyangwa se ubwami bwo mu isi bukorera Satani butagendera mu ijambo ry'Imana irindi jambo ribihamya riri muri Ezekiyeli Ezekiyeli turasoma igice cyaho cya 29 Ezekiyeli igice cya 29 turasoma ku murongo waho wa gatatu haranditse ngo umva uko umwami w'Iteka avuga ngo dore ndakwibasiye Farawo mwami wa Egiputa wacyoka kinwe kiryamye hagati y'imigezi yaho wavuze uti uruzi rwanjye n'urwanjye bwite kandi nijye warwiremeye ubwanjye Dore ndakwibasiye Farawo umwami wa Egiputa wacyoka kinini we. Ahangaha Imana irimo irita umwami wa Egiputa Farawo ikamwita icyoka. Bityo rero ibyo bivuze ngo icyoka ibivuga Satani kandi ikavuga abantu bo mu isi, abategetsi bo mu isi bakorera Satani. Banga ijambo ry'Imana bakarirwanya.
none dusomye hangaha ubufatanye bw'abantu batatu ngo nuko mbona mu kanwa ka cyacyoka no mu kanwa ka nyamaswa inyamaswa ivugwa hangaha ni ivugwa mu byahishwe 13 murongo wa mbere kujya kwa 10 kwa 10 wa ibyahishwe 13 murongo wa mbere kujya ku murongo wa 10 ahavugwa iby'inyamaswa avuye mu nyanja inyamaswa avuye mu nyanja ni Roma ni ifite amazina yo gutuka imana niyo yarenganyije ubwo abera bisumba byose nkuko bivugwa ku murongo wa 5 kugera kwa 7 ngo ihabwa kurwanya abera no kubanesha ni Roma nuko ngo mbona mukanwa ka cyacyoka mukanwa kabategetsi wo mwisi badakurikira imana batitonera ku ijambo ryayo banga ijambo ry'imana no mukanwa ka nyamaswa Roma no mukanwa ka muhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka itatu mibisa n'ibikeri kuko ariyo myuka y'abantu ya dayimoni ko ibitangaza igasanga abo mu isi ngo ibahurize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'imana ishobora byose umurongo wa 16 ibateraniza ahantu murebura yitwa Herimagedoni ibahuriza kujya mu ntambara ya Herimagedoni ino myuka itatu y'ibikeri isa n'ibikeri umwuka w'icyoka umwuka w'inyamaswa n'umwuka w'umuhanuzi w'ibinyoma icyoka ni satani icyoka ni leta zo mu isi inyamaswa ni Roma uyu muhanuzi w'ibinyoma ninde uyu muhanuzi w'ibinyoma n'abaprotestani kuko bo bwabo bavuze ngo ba bitandukanyije na Roma kubera ko yigisha ibinyoma kwa kwivuga ibinyoma n'ijambo ry'Imana ariko bagakomeza kugendera mu murongo wa Roma iyo dusomye mu ntambara ikomeye page 276 haranditse ngo Babuloni ivuga ko ari nyina w'abamaraya abakobwa be bashushanya amatoro yihambira ku mahame n'imigenzo yayo kandi agakurikiza urugero rwa Babuloni rwo kwirengagiza ukuri no kwanga kwemerwa n'Imana kugira ngo abone uko yifatanya n'isi twasomye mu byashije 17 umurongo wa 5 ngo Babuloni ivuga ko ari nyina w'amaraya ngo na nyina y'Izira byo mu isi abakobwa b'abamaraya abakobwa n'abaprotestani bihambira ku mige bavuga ko bitandukanyije na Roma ariko bakihambira ku migenzo ya Roma bakirengagiza ukuri bibiri kavuga ngo ngujya mukagusenga ku munsi w'isabato ariko bagakomeza gusenga ku cyumweru cyahimbwe na Roma ntabwo ari cyo bahimbye ubwabo ntabwo ari Imana yagitegetse ahubwo cyahimbwe na Roma ubwayo barangiza bagakomeza kukihambiraho n'ibindi bitandukanye rero mu minsi y'imperuka hagaragara ukwifatanya kw'aba batatu umuhanuzi w'inyoma ni ukuvuga abaprotestani inyamaswa ni ukuvuga kiza gaturika y'i Roma n'icyoka ni ukuvuga ubutegetsi bwo mu isi bikihuriza hamwe kugira ngo birwane urugamba ruheruka uko niko byagenze mu gihe cya Ahabu Eliya yagiye kuboneka yabonetse muri icyo gihe cyari igihe Ahabu na Yezebeli ndetse na Hiyeli w'i Beteli bifatanyirije hamwe bongera kubaka Yeriko byongera gusohora bite reka babwire mwibuka ko twasomye ngo bongeye kuyubaka nyuma y'imyaka 500 ibi biratangaje buriya byari ubuhanuzi nuko abantu batabimenye kubera iki byari ubuhanuzi kubera yuko bihwanye n'ibyasohoye mu gihe cyacu iyo urebye mu mwaka cya 517 517 ku itariki 31 z'ukwezi kwa 10 517 Yosuwa muri icyo gihe yarahagurutse asenya Yeriko muri icyo gihe Martin Luther yarahagurutse mu mbaraga z'Imana mu mwuka no mu mbaraga nk'ibya Yosuwa asenya imbaraga za Roma aziritagura ubwo kuri iyo tariki yamanikaga amahame 95 ku muryango w'urusengero rwahitwa Wittenberg mu Budage maze
abantu baraza babisomye babisomye bari baje mu munsi mukuru w'umutagatifu w'abatagatifu bose ngo agomba kutari ku itariki ya mbere z'ukwa 11 maze asomye ayo mahame yagaragazaga ubuyobe bwose Roma yazanye mu isi maze bahita bikubura barataha kuva icyo gihe mu burayi haboneka impinduka idasanzwe ndetse yakwire no ku isi yose havuka amatorero ya giprotestani byaragiye bishegesha Roma rwose ariko biratangaje ko nyuma y'imyaka 500 nyuma y'imyaka 500 ku itariki 31 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'2017 amadini ya giprotestani yinjiza hamwe na kiliziya gatolika y'i Roma na leta zo mu isi bongera guhurira Wittenberg mu Budage maze baravuga ngo ubuprotestani burasenyutse bishyira hamwe bongera kubaka rya shyirahamwe ryasenywe n'Imana ubwayo rero mu gihe habonetse kwibuza kwa Ahabu guhagarara leta zo mu isi yari umwami ahagarariye za leta haboneka kwibuza kwa Ahabu na Yezebeli uhagarariye kiliziya gatolika y'i Roma ndetse na Hiyeli umuhanuzi w'ibinyoma nicyo gihe Eliya abonekamo ubundi ubu butatu bwagiye bwigaragaza inshuro nyinshi reka mbabwire inshuti zanjye ubundi Satani hari ikintu akora iteka akora icyo nakwita counterfeit cyangwa se ukwigana pirate yigana Imana iteka mu byanditswe yatubona ubutatu bwera tubona Imana Data Imana Mwana Imana Mwuka Wera ariko Satani naye mu ntambara rwana akoresha ubutatu leta zo mu isi Roma n'abaprotestani bishyirira hamwe kugira ngo bubongere bubake icy'Imana yasenye Ahabu Yezebeli na Hiyeli bishyira hamwe kongera kubaka Yeriko yavumwe iyo usomye muri Matayo igihe cyo kwicwa k'umuhanuzi umuhanuzi Matayo 14 tubonamo uko bishe umuhanuzi Yohana umubatiza uzasanga ko naho habayemo kwihuza kwa batatu habayo kwihuza kwa Herode na Herodia ndetse n'umukobwa we wakwibaza impamvu banditsemo ngo umukobwa yaje abyina kandi bahepfo barandika ngo ajya kubaza kugisha nyina inama kuki batanze ngo ajya kugisha Herodina bakandika ngo ajya kugisha nyina inama kwari kugira ngo abantu bibuke aho ijambo ry'Imana rivuga ngo nyina w'abamaraya kandi nyina bizira byo mu isi burya uriya mukobwa ubyina ashushanya protestant nibo ntago bagira umwanya wa Bibiliya bajya ku rusengero ubundi bakirwa babyina bakabyina akuye akakaza ngo na Dawidi yarabyiriye yewe bakabyina umwanya w'ijambo ry'Imana ntawo Herode ashushanya Yezebeli ashushanya Roma kandi Herode agashushanya ubutegetsi bwo mu isi ikiyoka ubutatu bwagiye bwigaragaza igihe abakarudaya bateraga abagaragu ba Yobu muri abo igice cya mbere n'icya kabiri bigaragara yuko ngo bigabanyijemo imitwe itatu nshuti bavandimwe muri iki gihe cy'imitwe itatu yishyira hamwe igakorera hamwe nk'inyabutatu yo kurwanya Imana nicyo gihe Eliya agomba kugaragariramo birababaje birababaje kuko itariki ya 31 z'ukwa 10 muri 2017 ubu butatu bwigaragaje bukishyira hamwe bugasinya ngo protestani burasenyutse bagasinya ngo babone yuko Martin Luther ngo yari yarayobye bagasinya ngo protestani bavuze ijambo ngo protestant is over protest is over nuvuga ngo ubu protestani burarangiye buvuyeho ariko ntabwo bwavuyeho hagomba kuboneka abantu bagihagaze mu mahame ya Bibiliya hagomba kuboneka abantu muri kino gihe cya none bahaguruka mu mbaraga no mu mwuka nk'ibya Eliya muri kino gihe cya none abantu bishyira hamwe kurwanya Imana nicyo gihakwiriye kuboneka abantu bafite imbaraga no mu mwuka nk'ibya Eliya dore nzabohereza umuhanuzi Eliya uwo ni uzasanganya imitima y'abana n'iyabase iki nicyo gihe bantu b'Imana nagira ngo mbabwire ngo mwisuzume kuko igihe ni iki ngiki ndetse hariho ubukererwe abantu b'Imana bakagombye kwambara imbaraga
Iyo dusomye mu gitabo cy'abahanuzi n'abami kuri page 73 haranditse ngo muri iki gihe hakenewe ijwi ryo gucyaha gukomeye kuko ibyaha bikabije cyane byatandukanyije abantu n'Imana. Ubuhemu buragenda buhinduka ikintu kigezweho mu buryo bwihuta. Abantu bumva bitabarika baravuga bati uyu ntidushaka ko adutegeka nkuko byanditswe muri Luka igice cya 19:14. Ibi bibwirizwa bidashenjagura imitima, bibwirizwa kenshi ntibitera impinduka ziramba. Ntabwo impande ivuga ijwi ry'impuruza, ntabwo abantu bakomeretswa imitima n'ukuri kw'ijambo ry'Imana kandi kumvikana kandi gutyaye. Paji ya 74 haranditse ngo mu gihe cy'akaga igihe imbaraga n'ubutwari bya bose bikenewe, Imana ntabwo ishobora gukoresha abantu bagira ubwoba bwo guhagararira ukuri badakebakeba. Imana irahamagara abantu bazarwanya ikiba kiranutse bahanganye n'ibinyabutware n'ibifite ubushobozi n'ibihangange bitegeka isi y'umwijima ari byo ngabo zigira nabi ziba ahantu ho mu ijuru. Abantu nkabo n'ibimana izabwira amagambo ngo nuko mugaragu mwiza ukiranuka wakiranutse ntubikiye nzakwegurira byinshi njamunezero wa shobuja. Imana ishaka abantu nkabo mu gihe haba hariho ukwihuza kw'ibibi birihuriza hamwe gukora ishyirahamwe ryo kurwanya Imana. Mu gihe Ahabu na Yezebeli na Yeri bishyize hamwe nyuma y'imyaka 500 yari kwisenyutse, n'icyo gihe Eliya yabonetsemo icyambere cya 17:1 ngo bukeye. Reka mbabwire muri iki gihe Ahabu na Yezebeli na Yeri bishyira hamwe n'icyo gihe bucya, n'icyo gihe haboneka umuseke ugatambika ugatambikira mu mpinga z'imisozi, ugatambikira mu mitima y'abana b'Imana bashaka Imana bafite kwizera. Bukeye buracya akaboneka Eliya, bukeye Eliya witi Shubi umwe mu basuhuke b'i Galeyadi. Umva iri jambo ndarikunda ngo ni umwe mu basuhuke ba hehe? Mu basuhuke b'i Galeyadi. Ni iki kivuga i Galeyadi? Yeremiya igice cyaho cya 8. Yeremiya igice cya 8 hari kivuga i Galeyadi. Umurongo waho wa 20-22 haranze ngo isarura rirarangiye. Iki kirashize kandi tudakijijwe. Mbabajwe n'umubabaro w'abantu banjye, ndirabuye kwiheba kuramfashe. Mbese ye, i Galeyadi nta muti woba ruhaba? Kuki uruguma rw'ubwoko bwanjye rutakize? I Galeyadi haboneka umuti womora, ariko ikibabaje ni uko uruguma rw'ubwoko bw'Imana butuye i Galeyadi rutakize. Ariko nubwo rutakize, kugeza ubwo bajya kwifatanya na Yezebeli, kugeza ubwo bajya kwifatanya n'ab'isi, kugeza ubwo basigara rwose bagenda mu migenzo n'imihango nk'iby'ab'isi, bakarya nk'ab'isi, bakambara nk'ab'isi, nyamara haboneka Eliya umusuhuke i Galeyadi. Haboneka Eliya womowe uruguma rw'ibyaha rwaromowe rwe. Yabashije umva Hoseya igice cya 6. Hoseya igice cya 6, uyu muti waramwomoye, waramukomerekeje kandi uramwomora. Hoseya igice cya 6 haranditse amagambo ku murongo wa 1 ngo nimuze tugarukire Uwiteka kuko ari wadukomerekeje kandi niwe uzadukiza, niwe wadukubise kandi niwe uzatwomora. Ngo itera amapfa itera aho bahahira, niwe wadukubise kandi niwe uzatwomora. I Galeyadi hashyize umuti wo komora, azaduhembura tumaze kabiri. Ku munsi wa 3 azaduhagurutsa kandi tuzabaho turi imbere ye. Dushishikarire kumenya, tugire umwete wo kumenya Uwiteka. Azatunguka nk'umuseke utambika nta kabuza, azatuza ameze nk'imvura y'itumba isomye ubutaka. Eliya ni umuntu wakomerekejwe n'Uwiteka kandi yomorwa nawe, kandi si icyo gusa, ahemburwa nawe kandi maze ashishikara kumenya, agira umwete wo kumenya icyo Uwiteka ashaka, amenya ko ari kudakwiriye kubakwa, amenya yuko nta kwifatanya n'abanyabibi gukwiriye, amenya ko kwifatanya n'abibi kukonona ingeso nziza, maze ahemburwa n'Uwiteka. Uwiteka amuzameze nk'imvura y'itumba, nk'imvura y'itumba isomye ubutaka. Reka mbabwire inshuti bavandimwe, birababaje yuko guhera muri 2017 10 cyari igihe habayeho kongera kubaka yariko muri icyo gihe cya none. Imyaka 500 yari yuzuye, ariko abakagombye kuba bahera muri icyo gihe cya none barasinziriye, bari mu iroro ry'ibitotsi, bari mu byaha, bari mu kwifatanya n'ab'isi,
ubwoko bw'Imana burajya mu ruhande rwa Ahabu na Yezebeli, ariko abashishikara kumenya Uwiteka bakamugarukira n'imitima yabo yose, abanga bazabaza bameze nk'imvura y'itumba. Eliya ngo yari umusuke w'i Galeyadi, hakenewe abasuke b'i Galeyadi, abantu bazi uyu muti wo muri Galeyadi. Isaro yararangiye, iki kirashize, Uwiteka afite agahinda mu mutima we kuko ubwoko bwe businziriye kandi bwarahawe buno buhanuzi aribwo bufite, nyamara burabusinzanya ngo barajya kwifatanya n'abo buhanuzi bwahanuraga. Ariko muri kino gihe ndagushishikariza mwene data kugira ngo wongere ujye imbere y'Imana uhereye kiriya gihe cy'uriya mwaka wa 2017, igihe habaho kwifatanya, igihe habaho gusezera mu protestani, igihe habaho kongera kubaka iby'Imana yasenye mu myaka 500 ishize. Iki ni igihe Eliya agomba kugaragara, iki ni igihe Imana igomba gusuka umwuka wera mu mbaraga no mu mwuka nk'ibya Eliya. Nicyo gituma nkurarikira kujya kujya imbere y'Imana ushake. Isomo dusoreza uko rivuga Zekariya igice cya 10 umurongo wa mbere. Zekariya 10 umurongo wa mbere hari amagambo atubwira ngo mu gihe cy'itumba musaba imvura y'itumba. Haranditse ngo ni musaba Uwiteka imvura mu gihe cy'itumba, muyisaba Uwiteka ureme imirabyo nawe azabavubira imvura y'umuhindi, umuntu wese azamumereza ubwatsi mu rwuri rwe. Mbese igihe cy'imvura y'itumba ni ikihe? Mbese igihe yagomba kugaragara ni ikihe? Ni igihe hongeye kongera kuba kubaka iby'Imana yasenye mu myaka 500. Iki gihe nicyo Uwiteka avuga ngo dore nzabohereza umuhanuzi Eliya. Nshuti muvandimwe, ndakurarikira kugira ngo niba ukunda ijambo ry'Imana ushaka umwitegura ukwiriye we gukomeza kubabaza Imana, kuko ibi yarabihanuye, ariko urimo uragaragaza ubukererwe bukomeye. Imyaka ibaye itatu yose ishize habayeho kongera kubaka Yeriko, ariko abantu basinziriye. Ni igihe cyo gukanguka, ni igihe cyo guhabwa umwuka wera mu buryo bw'imvura y'itumba. Reka Uwiteka duhe gukanguka mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mwami Imana yari kiranuka, twongeye kugushima yuko ijambo ryawe ryongeye gutambuka, kandi twongeye kubona yuko hakenewe abantu bafite umwuka n'imbaraga byari muri Eliya. Ku bwoko bwawe gukanguka, turakwinginze. Basinziriye mu by'isi, basinziriye muri business zabo, basinziriye Mwami Imana yacu mu kwifatanya n'abisi. Ndakwinze kugira ngo ukangure ubwoko bwawe, buri wese umuhe gushishikarira kukumenya, kugira ngo utunguke nk'imvura kandi umugwe nk'imvura y'itumba isomye ubutaka. Tubyambaje umuntu twizeye mu izina ry'umukunzi wacu Yesu, amen. Ese yo mbona muri iyi minsi namwe murabibona, dore ikirere cyahindutse ukundi, amatwara y'isi yahinduye isura, ibyo twumvishaga amatwi kera birisukiranya tubireba, iterambere no guteganya amahoro niyo myanzuro ya buri muturage w'isi.